kumwe na Elto cyangwa se Rwego kabiri. Ahangani kuri office Home Media cyangwa se aho bamwe mu bakinnyi ba comedy cyangwa se ba filime hano Home Media dukunda kubasanga kenshi. Uyu munsi mwandi kumwe n'umwe mu bakobwa bakinnye mu mwakunze ari Agasatani. Uyu munsi akaba tugiye kuganira twatangira utwibwira twande nitwa Umugwaneza Celine. Umugwaneza Celine uri mwiza pe. Thanks. Celine, abakunzi bawe cyangwa se abafana bawe bari bafite amatsiko yo kuba bakubona live utari Satani, nyine bifuza kuba bakumva ijwi ryawe utari akabici utakamenya utati. Ya uyu munsi kuri washimishe bakwete peace muri matinde nabe. Hello umeze mute? Ya nuko tubitangiye rero twabwiye ati tuzatugeza tubagezaho kubafikiye abantu bagiye batandukanye cyangwa se bakomeza bagiye batandukanye batubwira zimwe mu mbogamizi cyangwa se mu mvune bahura nazo. Tutangiye kuri Celine, ni nk'iyi mbogamizi cyangwa se ni nk'izi mvune muhura muri kano kazi kanyu mukora ka sinema. Shabarebye nako turebye nako nta mvune zirimo. Wenda sibye nk'akantu ko gukerera ukuntu tuba twavuganye saa moya zuzuye akagera saa 3 saa 4 batindanye. Gusa nyine tugiye kwiyego yo kuzajya tuzinduka nyine uko bikwiye kujya muzinduka nkuko nabaze ndakekina na Home Media. Okay. Celine, abantu bari bafite kubaza nyine bamwe bantu tuzabona nyine bakina zino sinema z'amademoni urumva bashaka kubaza ati ese bitewe n'ukuntu nyine abanyarwanda se cyangwa se abantu bagiye batandukanye babonamo ibintu ngo hari ukuntu ashaka kuna warabaye ishitani akajya gutereta kabati aragiye nawe ngiye kuvugisha akahita amburiramo nanjye tu. Ese ni nk'icyo kintu wabwira abantu bafite iyo myumvire cyangwa se nyine muri make nk'icyo kintu wababwira ati cyangwa se bigenda gute kugira ngo bajye barona bafite icyizere nyine bavuga ati no mu naga Satani abari akazi. Nyine ngira ngo mbamenyeshe ko nyine ntabwo ndi shitani. Nubwo nyine ari ugukina hari ukuntu nyine baguha rero yo gukina tu. Abantu nyine hari ukuntu babifata nk'aho byabaye kandi ntabwo ari byo nyine nuko umuntu yigira nk'ikintu kandi atari cyo. Wenda nkigira umuhungu ntari umuhungu. Abantu kugira ngo bakire amatsiko rero wongeye gukoraho n'ingiye Imana n'ubure alhamdulillah. Ariko mfite ubwoba pe. Ubwiki ndavuga ati ntarekunda acha kubura kumukora ngenda mburirwa ariko nyine ndumva umutima. Reka kuri no ndebe ntago nabi diamond n'ubyo gukina nyine baho Media nkuko mubibona ni umuntu ntago ari diamond nkuko mwabikekaga cyangwa nkuko mwafataga. Ni umuntu usanzwe nkuko yabwiye nta kazi mu kazi gakoresha icyo gashaka kora kufite ibyo ugashakamo. Niyo mpamvu nawe mwakigomwa kuba ari wakabatekanye n'indi akademoni kandi mwebonye ntago ari umwe sinaho cy'ikibazo cy'ino amademoni. Kandi ikindi ntugatinye umuntu ukora kwa kinyereje inorore abari akazi ntago abari abademoni nkuko yababwiye. Celine, ni nk'ikihe cyifuzo waha bamwe mu bafana bawe bakurikira Home Media cyangwa se bakurikira wasanga ufite urundi rubuga rwawe ku ruhande wanarwa rutangaza no bakajya bagucaho TikTok, Instagram, ushobora kutonda cyane nawe runaka ntamenya twaramenye wese mu gihe no twihane mu mushyira twari twibanga. Wabwira n'iki abafana bawe bakura nyine tuki support? Shanda bakunda cyane ari bakunda ibintu nk'ibyo nyine tu kuye cyane Home Media TikTok, no Instagram izina Umugwaneza Celine Agasatani ka Home Media. Gusa ariko nubwo ngo usanga muzigo na gashitani cyangwa se na gasatani
umunsi ntabwo kimwe Satani njye nababonye kuva kare sije ko sinzi mba bambonye ariko nabonye kuva kare ntabwo umunsi kimwe Satani sinzi ngo kimwe gute yagusanya wageze mbona bura Sibyo turashimye kuba umwanya mwaduhaye nibutsa kubashimira inshuti za L2 cyangwa se Rwego Kabiri muri inkoramutima nziza mukore subscribe kuri Homedy like comment ndetse munasharinge bigereho hose mu gihugu nabonye ibintu byose muzige musakaza abanyarwanda mwarasobanukiwe ugombe basharinge nyamuneka Zain jazakallahu khairan nyagasani akwagure mu iterambere kandi nyine aguhe gushira ubwoba ukina neza abantu bakunze rero yawe hello ndabakunda cyane turi kumwe